ikazemu ikinomica umurage y'uyu munsi urubyiruko rwo mu mugyi wa budembere urabasuhuza abatuye mu misozi ya murera ndetse na cyuza barabaramutsa naho abo mu mirambi ya nyarweya bo ngo mutahe ntukikwe n'ikinomica ge maze ubigireho byinshi byubakaho wowe kuki watekereje ibintu ugahita ubishyira mu bikorwa utambajije eh? si. e ni iyihe nyungu nimwe iri kohereza kwini kwiga hanze shih cyemezo nagitekerejeho aeeo pe ndetse ndaiseneo ewe sakumgihumugisha hanyuma nemeza ko win agomba kuva ibudembe akajya kwiga hanze ntabwo ariko byari kugenda ariko ariko yeah. kandi ksauio andiwi yaabiaa umva ari kukomeza kuguma hano kuko agakomeza gushuka na bira bigabo by'ibiraya by'ibudemb umva win yari yarahindutse uyu musbyeo gutya utanatekereza ko ashobora guhita agumirwa cyangwa agafata byayo uyabaye imico bahita bafata iyo bageze hanze y'u rwanda ni wemera ko yahindutse nibyo byatumye mwohereza kwiga hirya nyine ntagendamo inuzu azaza afitiye igihugu akamaro kandi ikindi gikomeye nacyo rero narebye ntabwo natinya gukubwira ko utari umubyeyi mwiza wo kureba umukobwa wange ukwiye ni ukuri pe kuko nta rugero rwiza watangaga byinshi ibiyakoze yabikwigiyeho ndabeshya ubwo rero nawe ngo uravuze ni wowe wamwonyeje ese uramukuza uramureba arakuranga na kuriya ariko kuki wiyemera warangiza ugatukana nta soya amagambo aterekeranye kuki wirata saku ariko ni ukuri wayagenda gusa we ninde ninde uwo ninde ukomanga injira ngaho injira injira yewe se ese waturutse heye muraho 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 nitwa kofi

rwose mu makazi ariko batanga n'akazi hano twaragomba ni ukuri rwose nkabingiye n'uwagatanga yagaha umuntu ufunguye umunyururu wowe ndabona waranakatiye amufungo bye ari ikibazo kuko nange bigeze gufungwa ndengara ntabwo waba yankuye none se ngubaye nari maze iminsi n'incumbi nk'iyo nacumbi na kivumbi ariko iri joro kubera abantu barayabaduteye baratwiba ndetse natangiye no kunyishyura ibintu byose batwibiye ni ukuri rwose kandi aramye ko ari wowe wamwibye none ngo urashaka akazi kivumbi zabwo ameze ariko amakuru ya k nyine kuza gushaka akazi ni nko gushaka ubuhungiro naho kivumbungu wumbaza yashize mu burundu ni nk'umusego ubu ngubu basigaye ku mutwe gusa n'amagambo byataboshaka nsabwo nabigenze ni ukuri rwose nimumakaze ndabigenza yewe ese kurya utabanza ngo ukemure ibibazo ufitanye na kivumbi ukaza usabiriza usabiriza akazi hano niho bakurangira eee reka kivumbu uriya arambeshira arambeshira rwose ntaryo ngo ni kofi ni nitwa kofi heee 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 heeeh urakira adatabusha n'iyi eeeehh harya ubwo budembo urayizi neza ku buryo wabasha gutwaramo imodoka nta kibazo udatabuza rwose nk'ubw'ishukuri ahangaha ubudembo ubona niho nigiye imodoka gutwara ngo numva ko ndayigeze ndayisohokere uvugisha ukuri kandi rwose mumaye n'akazi ntanababibera inyangamugayo igihe w'ubungubu mubona ntanababibera inyangamugayo imana ibyanshi beza kandi eeeeheh kagoye mwereka abashyize igikapu cye ubwo turavuga na jye ubwo wenda turaba tukaguha iby'agateganyo yego udatabusha murakoze rwose ariko rero menya unagira umwanda eeeh uhuye ingaragu cyangwa urubatse urasute mabuja ndi ingaragu ntabwo nakubeshya rwose ariko nateganya kurungura umuntu mu minsi ya vuba aha nk'ubu ngubu kuba mu akazi ni ikintu gikomeye ni mu mperwa nk'amezi ane ndahita mbirangiza ndahita ndungura umuntu ugiye ndatabusha hari umukobwa wanda hari umukobwa ubonukuri wanda shira hari ikizuba nabonye cy'inyemere tugabuza gahunda tuba dushinga umuganda ngewe nacyo uwo mukobwa ninde harya amarigoro wasize isako yacu rero atashye inyubako nshya rekata ahubwo si iyubatswe ryari ariko mbega sako mbega sako yunyu yubatse neza pe wumva ko i nyanza wibutse kuzana nk'agatabo kawe ubwo urumva ntago ase gaze nk'abayigiye ahubwo ase gasa uba uremera inguzanyo nyuma y'amezi hafi umunani n'abitsa ntarengwa we ntukiyimeye mu gihe ukw'imari aha kuri sacco ntuyabura jya kwera kandi tuyakura kora aha rwose ni ikintu ukundira utekereza ibintu bizima uhumva ntaguterura ingera imwe nzaragushyira mu mugongo kandi uzashyire ku nda niwe weza pe wowe rero reka tumare kuba n'inguzanyo ubundi duherekeza muri zino koperative zose haba mu cyayi ndetse no mu kiyaga ahangaha wabona amafaranga hariya reka ubu se hari icyo nahasangayo tugomba kujya dutera hejuru ukagihimba na papiyase hasigaye barigeze abagenzi uzi wumva nkubwire agasake nsanze hari uba wogereye imigabane yanjye nahita mwirenza no guterura nkashyikira ku ivi kuko adimba adimba hasi niyo ntago twatuje kimwe n'amanya kandi yazindukiye hano gukora icyaka muri aho kage muri aho marigo muri aho cyaje umaze kumenyera ubuzima bwa murera se wumva agase nzagwa muri gereza kage ese kutansuza ntabwo mbona kagiye eee ntaze ndangariye marigouko narimukumbuye ikomera cyane igasa ntabwo igihe urangazwa n'ibyiza nk'ibihe gusake n'atayumurongo mbona kagiye ko ngizi shaba waretse tugasubirana muri banki ukangira kukumiga baneyangi ingano ewe ubungubu ntabwo byakunda ahubwo uzaze ku ruganda turebere mu bitabo bya koperative marigou karame sindagura ariko ntacyo uzasanga kuko uyu kagimba ubona yabaye umukungu yabaye umukungu he kunywera imitsi yacu hirirwa rye imitsi yacu nyine imitsi iratandukanye mwabagabo ngewe ngizennya ngasanga hari n'umugabane wanjye n'umwe mbura twazakizwa na mbuga urumva ko unteranya agasa ibi bintu uvuze koko wabisubiramo mbere y'ubuyobozi koko gasa uretse ko atari byo ubizi igihe nyine ntabwo uzana iki kubisubiramo kwisiga itangazo ariko ubwo niwumva ko murere yose yakumenye kuko ntiguseka kuko bigeraga umugabo we n'umunsi umva marigode ndagusaba kunyubaha nkuko nawe nkuba urumva niba unyubaha murere ukomeje gutyo urumva byaba bibi cyane akagera mu ntoki niba unyubaha hasi waba umwubaha warangiza ukishima ifungwa rye yegora twese murere atwara kumenye marigode ntabwo turi kuyamurere urumva umuntu ukora neza wese atera imbere urumva reka mpamaze ko tubwizanye kuri n'ukuri kw'imana ubundi unjye ufuza aho icyo koko ngo njye guhari kundeke unjujubye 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 kuko reba nk'ubu ngubu ubu ntunyesheje umwanya wo kujya kwiyakira inguzanyo kuko ntabwo ngo utesheje umwanya ibyo byoroshye nta mwanya ngo utesheje kuko ni mwebwe mumpagaritse n'igenderaga ahubwo reka mbabazi ikuru rukuru yanyu wowe gasake ubundi igamije iki urukururu rusoboye urukururu runo ese akajya inkubasi icyo udushakaho ni iki kandi reka mubwire icyo udushakaho uzakibona mvu ushaka gusangira mu byara wawe koko mbwira ngewe rero muraza kunyihanganira hari umuntu turi kuganira ibintu bya bizinesi tugomba kubona na nariya ku gasantere ndagira ngo ngende kanyange arasigara abaganiriza oya ntagereramo oya mikwe oya rwose ihangane uba uretse ni ukuri uretse kugenda hari inama nshaka kubagisha turagize n'amahirwe mbaboneye rimwe ariko icyo ushaka kutubwira gishobora kuba kitoroshye ndabona uhangayitse cyane isabiri njya ariko bishobora kuba bita ndebada wakwiheza ahari wajya wigenda nzu maze ngize amahirwe nawe urahari ngaho noneho tubwire tuguteze yombi isabiri yemwe ni ukuri muri iyi minsi sinorohewe pe ntize biteze hariya hari ibintu bishaka ko mungiraho inama nshaka ko mufasha kumeze tubwire turakumva umva mbese icyambere ntifuzaga ko mwangira inama ni ikibazo cya diane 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 yahinduye imyitwarire pe ku buryo asigaye anasambana yewe uravugisha kuri saveri ubu se ko ari umwana wanjye ko ntabamubeshyira ngo bimarire iki kanya ko byaba ari ikibazo gikomeye ku mwana muto nk'uriya ko rwose ameze nk'uwigenga birababaje rwose ariko buriya wowe ntapanga arasin ntimwadohotse ku burere bwe saveri yewe ni ukuri ntabwo twadohotse ndakabura safari wanjye rwose ahubwo hari abantu binahicuza babyihishe inyuma birirwa bamujya mu matwi bashyushyura bamushuka ngo ngo nasabe imitungo y'iwabo ni mureke rero tumuhamagaze tumuganiriza amaze atararenga inkombe ikindi rero ngewe nsaba ni uko mutakongera kumuhereza kurara kwa mukecuru wenyine mubihagarike ariko se ko ari wowe ubishaka ni wowe abitwiza rwose kandi natwe twabonaga ko ntacyo byari bitwaye kuko bituma batatwiba ayo ni amakosa rwose mwakoze amakosa ibyo bihagarare rwose mubihagarike pe ikindi tugomba kumuhuza na jesica akajya amuganiriza kuko ntabwo diane rwose akwiye kwitegeka rwose yemwe murakoze rwose kuri iyi nama mungiriye ariko hari ikindi cya kabiri cyerese kandi noneho cya kabiri ni ikibazo cyibihuha mwese mumaze iminsi mwumva bikomeza gututumba bicicikana inahe icyuza ngo mama ngo ntabwo yapfuye ariko izo nyana z'imbwa zishinyagurira uwazimbwira ngo yego nkwereke birerebye ntago ahama munwa sinzi n'ukuntu umuntu yabisobanura rwose nge nge hari ikintu nshaka kubaza saverin ariko ntacyo ngo wari we wamugezeho bwa mbere ukamubika ndetse ukanamutunganya mbere yo kumushingura ntiwe wabikoze rwose akaba yari yaravuze ko nta wundi ugomba kumubona izo mpuha zishingiye kuki mukabwimba yarapfuye koko cyangwa twashinguye umutungo nk'uko babivuga yabihaye isi isafuriya yuko nzu nawe koko ubuze koko ntashingura umutumba nkwita mama abaje ariko ntabwo nzu ni koko kuko ntabwo nzuba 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 ndakabura abana bambi ndakabura uwa pangarazi mama yarapfuye rwose kandi niwe twakinguye abanyacyuza ni abagome gusa ntakumira koko ese koko pangarase nta kintu abivugaho pangarase mumufashe hasi uko atigeze amugera hose ibyo yabibwirwa ni ikihasobanura ibyo atazi rwose saba n'ibyo avuga ni ukuri rwose twari kumugwama yitabaga imana ibyo bindi rero sinzi iyo bivu nimureke yawe rero dukore iperereza ibyo birakwiye rwose tumenye aho iyo nkuru yavuye kuko byaba bihisha ibintu byinshi ariko rero biriya bintu ntiyambwa ngo ni ikiguni iri biri inyuma agomba gufatwa aho yakuye amakuru urujijo rugashira mu banyacyuzi none se ubwo n'indu zamutumaho none se kanya karameza urwo yari agutumye ngo unze nonaha yarambwiye ngo nutinde kuko arashaka kujya nyuma ya saa sita none se ndeba imvura iguye weya nako genda umubwire ko ndi bumuhamagare n'ibyo akuza ngo araguhamagare nimero n'icumi niyo mpamvu yayisa n'umuhunze ngo urebe ubwo ni ukubera ko yari yashizemo umuriro genda umubwire ko nza kumuvugisha tukabipanga sawa nta kibazo mbere kambe ngiye mwirirwe wirirwe neza akanya umunsi mwiza yeee cyo rero beka banya ibintu urimo gupangana rugwe ibiki bituma gutumaho umwana mu gitondo nta kintu kidasanzwe pe gusa muri iyi minsi mbona akunda kumvigisha ukuntu ntareko wasi siyo ubwiza ukora mbuga ahubwo ko umugabo yavuye hasi sha urebye n'inka byo nkurikije ibimenyetso bigaragarira amaso gusa sinzi niba hari icyo byatanga nuko nkunda ukuntu atesha ko wivugiye ko mukunda se ikibazo ukiri he rero ushatse wareba uko wigenza imyaka umaze utazi agashyuhe k'umugabo koko ntakikubwiye kabanya kandi wibuke ko kwarurwa ifaranga rijojo yewe shaba ryo pe si ibanga gusa afite isura itari nziza muri nyarwenge umuntu usa wabyara umwana hanze yarangiza uwo babyaranya kamwe hakana ukumva uwo umuntu wawe reka ibyo ntibyagucira ishati rwose ushatse wafatiraho dore ko abakobwa ba nyarwenge bicara barekereje ku buryo utinze gato bahita bamwanura none se koko davi ndakubwira ngo wabigiramo inama ese mugani wawe

ntaha dusubikiye ikinamico murage y'uyu munsi Yikurikirana umunsi ku wundi kugira ngo amatsiko usigaranye ashire ni ku mugoroba kuri radiyo isangositari ku wa kabiri no ku wa kane saa moya na cumi n'itanu ikinamico murage mugezwaho n'umurage kominikashoni foru divelopumenti bafatanyije na popiresheni mediyasenta ku nkunga ya sosiyete foru famiye herifu rwanda na de gorobo fandi